Abana muraho neza amakuru yanyu nizere ko mumeze neza uyu munsi tugiye kongera kwiga isomo ryacu ry'imibare ariko by'umwihariko tukaba turi bwige gukuramo imibare igizwe n'imibarwa itatu 3 digits nitwa Nsanzimfura Vena aba ndi umwarimu kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibaye Impamo ngaho mukurikire ku kibaho kandi nizere yuko muri bo byumve nkuko ushize mwakurikiye kandi mukabyumva igihe twigaga gukuramo imibare igizwe n'imibarwa ibiri ngaho tugiye gufata uru rugero murukurikire neza nkuko nayo babwiye biba byiza iyo ukiri umwiga ukiri mutoya mu mibare utaramenya ibintu byinshi ukoresha iriya mbonerahamwe kugira ngo uburyo uri bugende wandikamo imibare utaza kwibeshya umwuka wandika utagomba kuwandika 546 gukuramo 294 bingana na kangahe nkuko bisanzwe murabanza mufate iriya mibare muyandike muhariya noneho buri digits ijye muri place value yayo ijye mu mwanya wawo iyo ni ukuvuga ngo units tens hundreds ni ukuvuga ngo buri mubare uragenda ujya buri mubarwa uragenda ujya mu mwanya wawo 6 gukuramo 4 birakunda ni 2 hanyuma 4 gukuramo 9 urumva ko bidashoboka kuko 9 ni nini kuruta 4 kubw'ibyo turakoresha bwa buryo bwacu turatira kuri 5 dutireho ikinyacumi kimwe tuze tugishyire kuri 4 bibe 14 kuri 5 hasigareyo 4 kuko dukuyeyo rimwe noneho dufate 14 gukuramo 9 biraba 5 cyangwa se harasigara 5 noneho kuri ya 5 yacu yo mu binyejana hasigayeyo 4 noneho turafata iyo 4 yasigayeyo hanyuma dukuremo 2 hasigare 2 mbibutse yuko igihe cyose umubare utiyeho ucisha makarongo ukandika uwusigaye igisubizo cyacu ni 252 murakoze cyane mugire ibihe byiza.